aho byapfiriye ni umutoza twebwe twazize kubera ko yateguye abakinnyi bayabanjemo bara ntabwo aribo yakabanza kubanzamo. Buriya rero ngiye icyo mbona, menya ataramenya abakinnyi abanzamo ikipe agomba kubanzamo. Ni ikosa ry'umutoza rwose, abakinnyi bo nta kintu nabashinja, ari n'umuzamu we nta n'ikintu namushinja, ariko umutoza. Uyu munsi amanota atatu turayabuze mu rwego twayabuzemo, ariko si uko turi abaswa. Ewa, ni ikipe yanjye irashoboye kandi ni ikipe yacu ku mutima, turanayikunda cyane. Ahubwo ikintu kiriho, uyu munsi twazize kuba twateguye match nabi, gusa twizera ko ay'ubutaha ni ayacu. Umutoza wacu azanatugezaho cyane, kuko nta mutoza tubona umurusha mu Rwanda bitewe n'ukuntu dutsinda match ebyiri zeru ku buryo tuzitsinze kandi zose tubarusha. Uyu munsi twazize kuba match twayiteguye nabi, bibaho ko umutoza negrije match. Ibyo ni ibyacu kuko ikipe ayo makipe ndayategura, ariko iyi ngiyi umunsi nazize kuyisuzugura binkozeho. Gusa ariko si ubwo turi abaswa, ubutaha nitwe bahanga bwa mbere, kandi turatangaza ko ubutaha tugomba gutsinda amanota atatu n'ayacu.